Ah, biracamo. Dore ubu ngubu nsigaye ndi umukristo ukomeye, nsengera mu idini rikomeye bya ganje man ikanyarira. Nsigaye nsengera ikanyarira bikaze. Aho hantu nanjye ugomba kuzambwira tukajyanaho kabisa. Si uba ufite ibibazo byakuzengereje se? Ibibazo birahari byinshi. N'ubu ngubu muri ino minsi mfite ibibazo bimazemo igihe rwose. Ndashaka ko wazanjyana aho ngaho nanjye nkajya gusengeraho nkareba ko ibibazo byagabanuka. Dore aho ngaho ikanyarira rero, ujyayo ugasengerayo Imana ikakunyarira imigisha. Ni ibintu byinshi cyane Imana barasenga ku buryo ugerayo ewa uhava wuzuye umwuka, ndetse uva uri umukristo ukomeye cyane. Ahubwo reka ngusezereho ubwo ngubwo ejo. Ejo ni gahunda. Ariko ntabwo ari ngombwa ngo mporeyo, ntabwo mporeyo buri gihe njyayo ku munsi, kuko hari igihe mba mfite akazi. Iyo ntafite akazi wenda cyangwa se nshaka kujya gusenga Imana njyayo. We hari igihe waba utarambona wowe ukazijyana nta kibazo, uzabaze ikanyarira. Ikanyarira barasenga cyane. Goodbye, goodbye. Sawa sawa. Hasta la vista. Sawa sawa, turi kumwe. Uyu muntu yanze kuba umukristo. Komera umeze niga. Ni sawa man. Shahungu shahumba ndi mu rugendo rugoye rwose. Uzi urugendo mfite ko ndeba umeze nk'umuntu ibibazo byazungereze. Wahura n'icyumvugiye ibintu ibibazo byawe. Ibibazo ndabona byarakuzongereje kabisa. Nta hantu handangiye azajya gusa ibibazo byanjye. Mfite umuniga wanjye witwa 900 ni umukristo rwose. Arakirisutuye? Ni umukristo. Uravugisha ukuri? Asengera ahantu hitwa Kanyarira rwose. Ariko niwe wa musozi numvishe bita Ikanyarira. Kanyarira ibibazo byananiranye. Niho rwose. Ayibaga mwana we kuko uwo musozi kuko ibyaha barabikiza. Barabikiza rwose, nubeza rwose tuzajyayo. No, reka nkubwire, urumva? Ejo nasangahe? Ejo nka saa 7 rwose tuzaba turi mu kugenda. Tuzaba turagenda. Ambo no nanjye kamusezera muzaza kundeba muhite munyuza kuri uwo muniga nyine. Sawa na ari bro. Sawa. Abanjye rero ngiye kubaha umurage wo gukora neza, mugakunda Imana, mugakunda gusenga, ku buryo muzubahiriza n'amategeko yande y'Imana. Hari ahantu basenga ikanyarira, kandi wowe musore wanjye ngiye gukora umwaka wa 6 ikizami, kandi nawe ndabizi ejo bundi wazanye amanota mabi. Nimwihatire gusenga, ninsubira gusenga ikanyarira ntabwo nzabasiga, tuzagenda tujyanye. Muranyumva abana banjye? Uje kumaze iminsi ujyayo cyangwa ugadusiga? Impamvu najyagayo nkabasiga rero, naho ndetse unkubise igiti unambajije byiza cyane. Impamvu najyagayo nkabasiga nuko nabaga mbona mwibereye mu byanyu, ariko birakunze cyagiye mwajyaga gukina agapira mukagira gute, tuzajya tujyana nta kibazo bana banjye. Ntabwo nzongera kubasiga abana banjye, tuzajya tujye gusenga twubahiriza amategeko y'Imana ku buryo kandi muzabe n'intangarugero mu bandi bana. Nimujya kwiga mujye mwubaha abandi bana, nimuba muri mu rugo mukore imirimo ku buryo muzajya mugira kwa kundi mwajyaga muserera na mama wanyu ntibizongere. Guhera aka kanya turazikomeje, ngaho nimugire mujye mu kazi, sibyo? Amazi yo gutekesha. Yego mwana wanjye, kandi umunsi mwiza, ujye usuhuza nugera no mu rugo. Sawa, hasta la vista. None wongeye kwahirira Bugondo. Yego mwana wanjye. Genda wahirire Bugondo igwivutu. Sawa, kandi murakoze, ntabwo nzongera kubasiga tugiye gusenga. Murakoze cyane. Aka kazi ni ingigango. Ni byiza cyane kuko bagukorera ibintu byose ukumva fasa fasa wara wara. Yego.